si ibyo byonyine yakoze zanje ntaratinyuka ngufata amazi nyakumeneho umvase si ibyo byonyine yakoze na nyuma yaho ntago yake yarakomeje akajya ambwira ngazanyirukanisha ngo ngiye ngo nubundi ko nakintu maze eh kuvangura gisomaho habarozeraga ndabazi wowe ushobora kuba utongerage wowe ibyo wanabinywa ntibigire icyo bigutwara aya makuru na mva kuvuza umwana wanje ibyo navuye narabimenye umusozi wamaganya aya makuru na mva kuvuza umwana wanje ibyo navuye narabimenye yisi neza uzankangisha ngo akire cyane ngo gikomeye gikomase we navuye byose narabimenye kera cyakora di waragakoze urabishobora cyakora ndashima imana umwana wanjye yarakize ariko wakubwira ikintu usandirana musengeye nako rukwiye kumbwira gucyo waramusengeye umusengeye wamusengera gari wamwishe none uragarutse nanye ngo giye kuma kuburwaye siyo kanseri uragira ngo uzapfe nanjye nkujye inyuma mbese nanjye ubwo mpfe unupfa nanjye ngo ukurikire mpfe Olivier oui nina na mukene ngira ari byumbira vuba nashiririzo ndatetse kazi ufite nago uri murakora nago ndimo ndaga gaciro nibyo tugiye kuganira nyine mbwira vuba nikuteye wifata ukajya kuneranya na Peter amagambo yose yose wamubwije ubundi ntarayumvishe ese baramundegagaho kuriya ngo amubite ni kuvuga ngo ariko twumviriza eh wamundegagaho kuriya amubite ese wandegaga kuriya yaba mama Kevin ntiyankubita yaba Peter ntiyankubita wowe urashaka kuneranya n'umuntu wo mu muryango Frederick ngukire sibyo kuki buri gihe uba unshaka impamvu kuki buri gihe iyo duhunge nayo duhuye ushaka impamvu njye ubwa mbere narakwiyamye sibyo cyagume na amazi narakwimubwira yuko nongera kukomeza kumenyera gutyo nzakundiha urukaje bundi icyo twajyanye untuma mito iyo sibyo rero mbabarira umamahoro sibyo mamahoro Freddy mamahoro Teko muno ko muno yitonze mukagira ngo mukajyana imbaraga mu murusha. Nuko abantu mitonze ngugire ngo wewe ubandusha imbaraga. Rivere kankubwira. Amagambo mwari ya rwose ujyarika gusaba gufata umuntu ukamuteranya n'undi ugashaka gufata umuntu ukamuteranya n'abandi bantu. Ariko uziko hangandi ndi mu muryango. Nzise ngiye ko uri mu muryango ngiye ninde watangiye yinza kuyobora. Ngiye ndanabikubahira. Sibyo buri gihe turi kumwe niwe watangiye uza umena hamazi. Ubundi kiriya gihe uriya munsi bura warambabaje nawe gushaka kumva mu mutwe wanjye urumva rero kuba narabwiye Peter nyine nawe mubwiye ejo hatazo ikindi kibazo kinibaho bakavuga ngo narabihishe narabivuze kubivuga urumva kandi najya nkubwire sibyo najya nkubwire Fred nimba wumva mbabarira mamahoro ngo amahoro subwo ari nge nari ndemo nawe gwagaho ndamahoro urumva jewe nta wowe uri uvanga amagambo ngo tuvugana wowe ahubwo ayo magambo yawumbwira arushakaza ngiye ngo arushakaza akazi nkora cyangwa arushangiye we guteka yo ndi guteka ukamamagara ndu wumva ushaka kumbwira iki eyo reka nigendere tuzongera kugira cyangwa uri feri kangubwira wowe rwose uri mbimbirangi kandi uri nimusega Wowe Fred aha nugongo ari mu muryango wacu ariko si wacu bivuze ngo ejo cyangwa ejo bundi bagusohora muri inzu niba bakagusohora muri inzu niba bakagusohora muri inzu ubundi uri mu muryango Wahitse ngo akosora akazi kujya kirwa kamenyera. Muza kurwana mu nzu y'abandi. Imanza mva kubwira inshuro ya mbere njyewe narabikubwiye yamenye amazi. Inshuro ya kabiri ejo bundi hari ikindi kibazo twajyanye cya mito uyu. Nubwo nuko mba nacecetse ni byinshi cyane. Ku inshuro rero wahitse nka mu buryo. Ese ni ngombwa ngo murwane. Iyi nzu muri kurwaniramo ni iwanyu. Mwagiye mumenya ubwenge. Nasoro. Ibyo ni ikindi gihe. Ntuzongere kubaho.
Nyagasani, urumva noneho kayeba noneho iyo ndaka ariko numero uya ntagari byiza ku Rwanda amprisi mu rugo rw'abandi gareba nk'ubu ngubu abanyiri hano babe ko mwiriwe niyo hahandi ugize uranga aho uzareba uzareba ibintu nzamukorera nge nduba ariko nango umuntu menyera abizi ikingenewe twamenyane pe nge njambira n'abantu ko dufitanye n'isano tunavukana hari abantu batazi ko rwose tutavukana mu nda nyine tubazi ko nyine tuvukana ariko urabizi neza yuko tutavukana sikwemeje rwose nagufataga nk'umuvandimwe ariko ejo bundi uvano narababaye cyane nabitekerejeho neza kalebo mfata gute gute ushobora kumbwira ngo ari ikintu ariko nanubu ukavuga ngo ntishobora kukimbwira njye nkubwira buri kintu cyanjye cyose nakikubwira ariko buriya nta matwi ugira nakubwiye ngo iki wambwiye gute buriya nanze kukubwira ni ibintu mbitse ku mutima wawe ubitse ku mutima ibyo nkubwira se ntabwo mbibitse ku mutima hari rero utapfa kuvuga please ni iki njye najya nkubwira nyine ni iki najya nkubwira Je na olive warakundanye sibyo ariko nubu ndacyamukunda buriya nubwo yabuze ariko ndacyamukunda ubwo nuburozi ubwo nuburozi ndacyari mu rukundo uri muranyumva rero hari ibyo twumvikanye hari ibyo twagiranye ibaze rome ni ibanga atatira igihango atatira iki igihango sinshobora rero kuvuga ibintu niyemeje kutavuga please yo Olive uvuga navuga ko gura kwa nyumba ifite mu ruhare kuko iyo nakuzana muri industry nago mwari guhura mwari guhurira hehe gutumbira ngo ibintu byanyu kuko wazaga kungisha inama zego ngo byo bimeze gutya bimeze gutya kuki wazaga byuka bimbwira reka mbisubire mu please sibyo ndakubwira ngo okay just leave it tubireke gusa nyine oya tubireke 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 ibintu ntavuga mbi oya mbwira ibyo bya Bella ibyo byo tubyurire basi mvurere bya bera byiza ni igitekerezo birangiye inama gutoroka natuka igihugu nkacika nkigendera ukajyahe nyine yagane wenge ko natuka igihugu gusa hajya ntujye umbwira ngo kuko ntabwo ariho waburishije undi ba sikujye umbwira se ntabwo ari njye nyine kuko se ubu biragasoka atari wowe bitewe n'uko bera ne turi inshuti yange inama kuba mu nze nyine wowe wabyo oke wowe imbere yuko wenda ngira icyo mvuga wowe wafashwe mwanzuro yari kubwita wumva kuko nibyo cyangwa uje kunyumva kugira ngo nange nkubwire ibyanjye ndashaka nani umva igitekerezo cyawe mu no gufata umwanzuro of course twese tutwakundanaga nande Olive usibye ko njye wenda mbizi ko mutagikundana direct ukivanga niyo wavanga ukagira ubavu byo wonyire atarwa mu wenda narenze igihugu twese twatadukonfirma ko ari wowe umurishije umuntu arabuze wisurunga twatekereza iki uyu nsubiza twatekereza iki ahubwo reka mubwire sibyo mu byo uteka iwawe ujye ubimenyereze kurya impungure nyinshi kuko ubundi wowe n'ubundi ugiye n'ubufungo ubimenyereze ibigori pe kuko ubundi wowe bafunzwe sibyo ahubwo utangira uvuga ugomba kuvuga ngo delivery ubwo nanjye oya oya mu gihe utarambwira icyo kintu kandi ibyo byo bintu rwose ndagukura amaboko pe umusozi wamaganya urumva wihangane nitubona umukiriya inzu tuzayigurisha ariko none se reka nkubaze ntabwo jena ukuntu kingana reba ubwanwa ufite oya rihangane abademona bonga atuma nasinzira sava komeza uretse kugenda sibyo Hey
Touch me, touch me.